Miriwe neza mwese, nizere ko umeze neza, ndamahoro ndishimye twageze ku bantu 300. Ubu twatangiye intambwe yo kuba twagera ku bantu 400. Impamvu babwira ni mukore subscribe ku bantu mukunda ibiganiro tubagezaho. Uyu munsi ngiye kwereka ubwo uburyo watekamo igitoki kiryoshye. Agatoki karyoshye gasa neza karyoshye kandi wibereye mu rugo bitagusabye kujya kukirya ahandi. Ubundi unashatse wakita igitoki cy'ibirori. Niba ufite nk'ibirori ugatita agatoki gatukura kameze gutya, abantu barakarya bakirya iminwa ikaze. Yemwe we, gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Turakenera ibitoki. Igitoki namaze kugitonora neza ngishyira mu mazi kugira ngo kitaza guhindura ibara, gikomeze nyine kibe kiri fresh. Hanyuma turakoreshamo ibirungo biri fresh birimo amapuaro, seleri, inyanya, igitunguru, amatungurusumu, sauce tomate, iyi ni paprika akaba ari poivre zitukura, yongera uburyohe, impumuro n'ibara mu biryo. Iyi ni black pepper, ni ubwoko bw'urusenda bwitwa peppercorn, yongeramo akantu kameze nyine nk'agasenda n'impumuro mu biryo. Ibyo birungo tugiye gukoreshamo by'ifu uyu munsi muri aka gatoki, niyo mpamvu twakise agatoki k'ibirori. Tugiye rero gutangira dukata ibikoresho cyangwa se dukoramo isamfurase y'ibikoresho dukeneye ubundi duteke. Duhera ku gitunguru tugikatemo pande duto duto, tuve kugikaranga. Ariko ushaka ko kiza kuba kinagaragaramo cyane, ushobora wowe kudakata ibipande bito, tugakata ibitunguru nyine bigaragara. Ubwo n'ibindi birungo wagenda ukata binini binini ku buryo biza kuba bigaragara muri cya gitoki. Hanyuma dukate na seleri ziringaniye. Seleri nazo turakata duto duto nka kuriya mwabonye twakase ibitunguru. Turabishyira ku gasahani dukate n'amapuaro. Puwaro tumaze kuzikata ubu turazishyira ku ruhande. Ubundi igitoki iri mu gitsinda nyine ni mise en place, ni ugufata ibikoresho iyo amaze kubikata igitoki kiba cyahiye niko umuntu yavuga. Tugiye rero no kurapa tungurusumu
Turakoresha rate. Mu gikoni iyo gukongera uzaje ufite akarate. Rate ifasha mu bintu byinshi mu gihe uragira blender. Ibyo wakwiriye gusya ukoresha blender nta kibazo. Ibintu bikagenda neza. Ahora puesto un grueso muchacho, no se me acercó, se me dice, decirán lo que le tomo. Ya ni nosotros, por eso la que tú dirás que fue yo, y me hace más de seye, y me dice, sos, pero si le da. Nyanya zirahagije kubera ko turi buze no gukoreshamo sauce tomate. Noneho rero tugiye guteka iyo tumaze kubona ibikoresho. Iyi safuriya harimo amavuta yo guteka. Turategereza ko abanza agashya. Amavuta iyo amaze gushya, shyiramo ibitunguru na tungurusumu. Turapfundikira akanya gato kugira ngo ibanze bishye. Hanyuma rero twongeremo sereri na puwaro. Ese tuvange. Ubona ko rwose urusarango rwacu rumeze neza cyane. Turategereza rero ibirungo bike tubone kongeramo ya sosi y'inyanya. Ibirungo byacu bimaze gushya twongeyemo inyanya. Dutegereje ko nazo ziza gushya. Agatabo rero
zanyanya nabonye ko hagiyasigaho ibishishwa ntabwo tujya tubijugunya gutyo turabanza dushyiremo utuzi n'aka gasosi nikaze gupfa ubusa ushyiramo amazi ukagenda uzamura bya bishishwa urabona ko haza kuvamo agasosi k'inyanya udapfushije ubusa ukabikamura rwose agasosi kakamaramo ibi bishishwa by'inyanya akaba ari byo wenda ushukunya hari igihe umuntu mu kurya adakunda guhura n'ibi bishishwa by'inyanya bimeze gutyo turaza kukongera mu biryo rero inyanya zimaze kongeramo umunyu n'umunyu nshyizemo ushyiremo za puwavuro zitukura cyangwa se papurika akayiko kamwe gato nuko nguko ziba zisa vange ngiye gushyiramo na black pepper gakeya cyane kugira ngo igitoki cyacu kitaza kuba kirimo urusenda rwinshi hanyuma rero hano ngiye gushyiramo na tomate komeze tuvange tubanze tubikore kandi uburaga ikirungo cyakoze kandi turategereza kugira ngo bikore ubu rero ni bumwe mu buryo bwiza wakoresha mu gihe ushaka guteka igitoki ntigishwanyagurike kubanza gukora isosi kuriya ibitoki ukagenda ubirambikamo no kubona na byinshi urabona ko rero igitoki cyacu isosi irakirengeye icyo dukurikizaho turapfundikira ducane igitoki cyacu tureke gishye gihwanye rwose ubone ko ari igitoki gitukura kirimo agasosi gakeya tegereje rero umwanya kugira ngo igitoki cyacu kinyere urabona ukuntu igitoki cyacu kiba kimeze ka gasosi kagiye kagira gute karegerana n'igitoki neza
Nagutse rwose kimeze wakwirira nta bundi burisho ariko kugira ngo indyo ibe yuzuye ushobora gushyiraho ibishyimbo n'imboga za dodo ukarenzaho n'iki igitoki cyacu rero gukura kiryoshye kimeze neza cyane tugiye rero gushyiraho igi gitogosheje ifunguro ryiza rimeze neza cyane ibyo yuzuye hari buri rero ku meza noneho ryoherwa ifunguro riryoshye riryoshye cyane nkunda kumva igitoki kino nagikunda Arashimye rero mukore subscribe muri benshi amasomo yo rwose mujye muyambaza arahari menshi yagufasha kurya neza ibyo bitekeye mu rugo nakoze cyane bye bye yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye